hari igihe twagiye ku ishuri Petit Frère yampaye biscuit ariko wampaye biscuit gatoya we bampaye nini kuko ari njye mukuru wampaye gatoya break time igeze ndamwegera ndamubwira ati rero bwana bawubwira tugurane we n'ubundi ufite ibyo uri bunyweshe cyangwa kuko premier urumva ntabwo wafunyika kimwe n'amatane turagurana umwana yatashye ashonje ndabibwira mama gusa ni inkoni ndabyibuka byari bisekeje nitwa Rilete Mika Kayiranga mvuka I Butare mu rugo ni I Butare naho tugituye mvuka mu muryango w'abana batatu nkaba ndi mukobwa gusa abankurikira n'abahungu ni babiri twakuze turi abana bari close cyane twaya dushondana nyine ariko bon along the way tugenda tumenyerana dukundana n'iki byose na n'ubu ngubu nyine twisanzuranaho cyane mbese ko nyine ni hahandi usanga ndashyaka biri common mu ngo nyinshi iyo ari umukobwa wenyine uri mu rugo usanga ibintu byinshi ariho ubikora ariko umuntu agenda amenyeranye nta kibazo premier nayize ahantu bita ku Itaba kuri ecole autonome de Butare n'ubu haracyahari hanyuma akantu navuga ko ari bizarre hari ni gasizeme hari inkweto nagiraga nazikundaga kubi nkumva ko ntazambara ntari butsinde ama examen cyangwa se amatesti turi bukore ariko byageze inkweto zirandenga noneho nyuma nyine ndazijugunya usanga nibyo natekerezaga donc ko na nyuma yaho nakomeje gutsinda nta kibazo hanyuma secondaire olivo nayize ahitwa Karubanda ecole sociale abenshi bazi nko Karubanda naho ni Butare hanyuma superior nyiga Gashora Girls Academy hari ni Bugesera kaminuza ubu ndimo ndiga muri Ghana bon kwiga muri Ghana ni une experience iri very interesting kambivuge gutyo icya mbere cyo arashyuha cyane n'ahantu hashyuha pe mu Rwanda nta hantu hashyuha muri Ghana Ghana arashyuha cyane si ubushyuhe nicyo kintu cyabanje kutunyuzura and then ba ibiryo byabo nanone barya urusenda cyane so ibintu byabanje kutunyuzura nabyo ariko ikindi mvuze kuri komite y'abanyarwanda ku kigo nigaho ari Kwame Nkrumah University igerere mu majyepfo y'igihugu ni muri Kumasi bon ni parti nziza nayo harashyuha hose ni kimwe ariko usanga nyine abanyarwanda bisanzuranaho akenshi tujya tugira ama get together ariko akabera muri Capital City cyangwa se tukagira rimwe na rimwe High Commissioner aza kudusura hepfo nyine muri Kumasi hariyo High Commissioner nawe so bon ntabwo kwari experience nziza kandi cyane cyane iyo mwisanze muri abanyarwanda hanze ugasanga uhuye n'umuntu muvuga ikirimi kimwe nta wundi muntu cyumva biba biri very interesting kandi biranabahuza ko ibyo biratandukanye cyane nkuko urabizi ibyo muri Ghana hariho urusenda byinshi baba bari mu rusenda ariko navuga ko ari ibiryo umuntu ajya akumbura ikindi umuntu akumbura cyane ni amata abantu dukunda amata amata ntabwo haba inka cyane nka kuno mu Rwanda usanga buri rugo at least buri rugo harimo inka cyangwa se banakamisha ariko hoho nta nka navuga zihari zitanga amata cyane ku buryo nyine wayabona ikivuguto gutyo gutyo bisanzwe so culture shock ya mbere navuga ni uburyo muri Ghana nyine iyo urimo uratanga ikintu tuvuge wenda usabye igikombe cyangwa usabye ikintu kukiguhesha imoso ni ibintu bigaragara nk'agasuzuguro so ni ukuvuga ngo naho naba nagiye kugura ikintu muri butike ufite ibintu nteruye nk'ambaraje ebyiri ngomba kuziteka ku mpande nkabanza nkishyuranye ntabwo nakwiye gukoresha imoso no gusuza umuntu cyangwa se mbese biri very common ariko ni byabanje kudutungura cyane ko mu Rwanda ntabwo shibuze nakwesha indyo it's still the same thing ariko yeah I think ko ari iyo culture shock ya mbere hanyuma muri Ghana ndimo ndiga pharmacy ndimo ndiga doctor of pharmacy ni pharmacy ni degree iri very professional imara imyaka itandatu as compared ku yo mu Rwanda iyo mu Rwanda imara imyaka itanu iyo doctor of pharmacy mu Rwanda ntago irahagera ni porogaramu itarahagera so akenshi usanga uburyo twiga nyine biba bigiye bitandukanye for instance usanga iyo porogaramu iri very
akankoresha amagambo y'icyongereza very clinically oriented so akenshi hari igihe dusanga mu bitaro turi kumwe n'abaganga turimo kwanaliza imiti ariko kenshi usanga abafarmasist bino cyangwa se farmasi ino akenshi usanga batajya mu bitaro cyane cyangwa se ngo bagire bafate decision runaka ku miti mu bitaro so usanga iyo panga inagerageje mu Rwanda mu by'ukuri ariko icyo nzi neza ni uko iyo umuntu aramusaje bashobora kuma degree equivalence wenda agakora na kanso nk'abandi basanzwe ugakora cyangwa se wakwivuza n'ukomeza ugakomeza nahoze ndi umuntu ukunda content creation so nahoze ndi umuntu ukunda social media ndetse no kuyikunda cyane cyane Instagram so rimwe na rimwe hajya nk'uyita mu dupost rimwe na rimwe hajya nshyira nka telefone hariya nkafata nk'amavideo ndabyuka umunsi umwe twari twatashye tuvuye ku ishuri noneho hari kiruzino gukwarantininga abantu for 24 hours hanyuma badukwarantininga hano I Kigali iyo tukiza and then ntabwo tutwemerewe gusohoka mu cyumba and we had a full wifi umunsi wose ndavuga se niki nakora kuryama ndabona birambiwe byose nabirambiwe hanyuma ndagiye ko nafashe telefone nyishyira ku idirishya hejuru aho izuba nyine nkubita neza ndumva ari nka video yanjye ya kabine n'indi recordinze ntangira kuvuga ibintu byose na COVID-19 ku bantu bafite ubwoba mbese nari ndimo ndahaving a fun ariko ni ibintu nkunda content creation so along the way muri uno mwaka mu kwa munani niho natangiye ndavuga se wajya mu bintu byo kumodelinga bya beauty modeling niho natangiye hanyuma nari mfite umushuti wanjye w'umufotografe aravuga ati ejo dufite shoot sinzi niba waza turashaka concept runaka ndagenda bakora makiyaje nibwo ndabyuka na mbere yo kujyayo nabanje kureba utuvideo tumwe na tumwe niga amapose vendange nibwo bwa mbere ifoto yasohotse nyine abana benshi bambazaga cyane cyane abana twigana siniyo twabonye ndavuga ati nanjye ibyo byantunguye cyane ariko niho byampaye courage cyane bituma ngira na confidence yo kubaza abandi ba photographer na n'ubu ngubu nibyo nkirimo so ku modelinga cyangwa se beauty modeling ni side career niko nabyita ariko ni ibintu nshaka kuzakomeza ikindi kima kwaje kubikomeza no kubera ko muri West Africa ni ibintu biteye imbere cyane urumva nyine bwa mbere ngira shoot yanjye ya mbere with umufotografe yitwa King Capture hanyuma nubwo ngo ngira shoot yanjye ya mbere byanteye kuhaje uko mugiye ndavugisha abandi bantu makeup artists abantu bakora imisatsi abantu bafite ama accessories bose nyine nabereka ibyo mfite ugasanga nyine bari very interested so naje no kubona ko mu Rwanda ibintu biteye imbere so ni ibintu nsigaye nkunda cyane guhuza pharmacy na fashion modeling sinzi biratangaje cyane ko hari ko kuri Instagram nkoresha profile umumodo so hari umuntu wigeze kumbaza aranyandikira arambaza se ukora iki kindi ndabwira ngo ndumunyeshuri muri pharmacy arambaza bishoboka gute kuko urumva nyine abantu benshi biga medicine cyangwa pharmacy cyangwa law usanga ari ibintu bisaba ko attention yawe yose iriho nta kishyirwa gukora ku mande ariko I don't know for some reasons mbasha kubikora byombi and cyane cyane yuko iyo buriya ikintu kikurimo ntago bisaba ko bigora cyane niba ariko nabivuga so ikintu nka fashion nka beauty modeling ushobora kuba ndahari nkafata ifoto cyangwa se nkayipostinga cyangwa nkaba nawe ni makeup artist ngahita nyishyira hariya so ntago ibintu biba bigoye cyane pharmacy nayo yuko ku muntu agenda akora stage no kwiga n'iki byose experience igenda ikura so ni ibintu bibiri umuntu ashobora kubasha so kwibona muri pharmacy cyangwa se ndimo ndakora stage muri pharmacy ni ibintu bitangaje cyane cyangwa se ni ibintu byiza nsigaye nkunda nabyo kuko kwibona uri umwana muto ugasanga uri bavugishamo n'umusaza akavuga ati uyu muti ugomba gufata mu gitondo saa sita nimugoroba uri k'inzoga kandi ukabona ko karakumvize ubona ari ibintu biri very interesting cyangwa se ukabona umuntu aje akavuga ati umwana wanjye ararwaye muhereze iki se muhereze ibiprofeno cyangwa se twamutume kwa rite ugasanga nyine ni experience nziza cyane usanga abantu bakwizera usanga nyine bikuha confidence nawe kandi cyiza no gukora stage umuntu akiga bituma niyo ugiye mu ishuri bituma ufata mu mutwe vuba vuba so ni ibintu nsigaye nkunda cyane nabyo kuko pharmacy nkoramo ni pharmacy iri hano mu mujyi wa Kigali ihoramo abantu and then ndabyibuka hari aba n'abasore baje babiri ntabwo bari abanyarwanda bazagura umuti waguraga 4500 urabona bavuga ko basanzwe bagura 4 ubwo rero tugiye kubibahereza ni njyewe murabakira ko abandi bose baba bari bizi njyewe murabakira bavuga mu gifaransa bamwe ngo tugiye mu beze
akambwira ngo kuya kigicuye ari bene 500 kuki twongeye 500 ngo twakoye 500 ndavuga se ku imitari kimese ko atari njye yize ibiciro bon ariko nababwiye ariko nyine the experience ko turahari twadusekeje aho nababwira gufata imiti gucyaga kubaza nk'ishuri jano cyane cyane bashaje ni bo bagira bibagirwa vuba cyangwa umuntu akaza kubwira ati umuti nawe ibagiwe cyangwa narayibuze kibiri nk'ibyo cyangwa akaza kubwira ati akubwira izina ritandukanye n'ibyo bamutumye bijya bibaho ntabwo bibura muri Ghana nabonye ko abantu bari very hospitable usanga ari abantu bisanzuranaho cyane usanga abantu bisanzuranaho cyane usanga ari abantu aho unyuze hose yagusuza yaba atakuzi yaba akuzi usanga gusuza ati amahoro y'imana abane nawe kandi ari umuntu utazi usanga ari abantu bari very hospitable abandi banyarwanda hariya akenshi usanga naguma nko muri class yanjye ibyo banyarwanda banyururimo abandi bari imyaka iri imbere ariko kwa ko ari campus nyine wenda ushobora nk'ukenera ikintu ukabwira umuntu ati kamuhagara kwite hari igihe ubu nakumbuye kuvuga ikinyarwanda yewe ndabyuka tugerayo mu wa mbere hari igihe nahamagaraga harimo na shiti yanjye njye gapfa kumuhamagara tuba twarajyaniranye hamuhamagara kwa ko nta n'ikintu ngiye kumubwira pe ariko kugira ngo wenda mvuga ikinyarwanda kwa ko urumva nimba ari hanze 24/7 urimo uravuga icyongereza hari n'igihe bigucika kabwira umuntu ngo mpereze icyo kintu kandi atumva ikirimo ni muravuga so usanga ururimi ruduhuje cyane usanga wenda niyo niyo habaye wese wenda se hari igihe nanone no hirya ajyaga iba turiyo basanga wenda tugiye hamwe so usanga ari ibintu byiza cyane iyo ari abantu mufite ibintu muhuje ururimi imico mugatera cyane cyane gutera sitori buriya gutera sitori biba byiza mu kirimi cyanyu mbese narwamfashe ibyo byatumenye ndabyibuka ibyumweru byanjye bibiri bya mbere narwaye nataye ibiro cyane ndananuka bitaba kuko ko nabona ndimo ndarya nk'uko bikwiriye ariko uko igihe cyagiye kigenda natangiye njya agakeka kigenda nzamuka uba aho bigeze ejo mpamvu nta kibazo kabisa ndabiki hari igihe twagiye ku ishuri Petit Frere bampaye biswi ariko bampa biswi gatoya we bampa inini kuko ari njye mukuru wa magatoya break time igeze ndamwegera kira tero bwana ba ugi tuguran we n'umundi ufite ibyo bimweshe cyangwa iko premier urumva nako wafunyika kimwe na matane turaguran umwana yatashye ashonje ndabigira mama musi nari imuni ndabyibuka byari bisekeje ariko bo hari abantu ndi ndanajya kubwira ngo nize hano na hano bwa ati wize abakobwa gusa ibintu nk'ibyo ariko njyaga ko ari imyumvire y'umuntu nkeka ko ari imyumvire y'umuntu kubera ko aho nize high school gashora nyine ni ikigo kibanda kuri ku burezi bw'umukobwa noneho aside kwiga cyangwa se the education aspect ko having a fun byari ibintu bisanzwe bi numva twakaga turi mu kigo ariko nta kintu twari tubuze na kimwe noneho habwa na internet numva iyo bishaka kujya kuri facebook hari ikiri ushaka cyangwa se iki iyo twari tugiye ama moments menshi tuvuga tugira za graduation pre-graduation party hari mu idomi stairs ni ibintu ngenda nibuka cyane ugasanga nabikumbuye cyangwa turangiza icya leta mu munsi bikatwara twarabyinnye umunsi wose twarabyinnye umunsi wose na graduation turimo turaririmba imbere y'ababyeyi bo hari tu moments mu ngenda yibuka tuba dushimishije ariko whether it's a single school cyangwa se ari boarding sorry ari a mixed school biterwa n'umuntu ukuntu bamurize cyangwa se uko akura aho ariho hose ushobora kwigukaba umuntu ukomeye hari umuntu wigeze kunyigisha cyangwa se kamite kunyigisha yitwa Amazing Vini Max Bunny cyangwa se AVMB ni umuntu wangishije kwizera imbaraga z'urubyiruko cyangwa se amatama y'urubyiruko he's actually a man of God muri Ghana ni umuntu wizera cyangwa se wumva ko urubyiruko ntabwo zose ufite icyo cyose waba ushaka gukora you have the freedom to do it so kubera cyangwa se kubera kumukurikirana n'iki byose nawe ndi umuntu noneho usigaye wizera ko urubyiruko rufite imbaraga hari ibintu byinshi dushobora gukora so kubona ababyeyi iyo mbonye ababyeyi bafosa abana biga farumasi biga medisine ugasanga
wa mugari umwana ashaka kuvamo umupoeti ukomeye kandi tuvugana hari abapoeti bakomeye kandi tuvugana hari abantu barimo barakora bari muri fashion industries bakomeye icyiza ni uko noneho mu Rwanda birimo biratera imbere cyane cyane ndi kureba bari aba the motion nuza motions cyangwa se za brands za ba Sonia Mugabo nyine ubona ko biwe inabitera imbere ako kirasi ko byari bimeze ntabwo wakujya imbere umbwiye ngo ndashaka gukora imyenda yatabwiye ati uramfeyininze muzima ariko burya ikintu cyo nabonye abantu bitwa urubyiruko bafite amapotentials menshi kubitsindagira cyangwa se kubitsikamira nimba ariko nabyita uba ubishe niko nabyita so naba ko twashimira leta kubera ko basigaye bashyiraho ibintu bya WDA byo kongera ubumenyi mu myuga so I think ko ababyeyi bagakwiriye guha freedom abana kugira ngo bakore icyo bashaka ko hari igihe usanga ababyeyi bibwira ko nimba atarabaje kuba umuganga umwana agomba kuba umuganga nimba atarabaye umu pharmacist cyangwa se atarize iby'amategeko umwana agomba kubikora ariko mu gihe ugasanga umwana ntabwo ari interested ugasanga amuheje ku ishuri umwana ahora atsindwa amuhindurira amashuri ariko umwana agahora atsindwa mu by'ukuri wakwiriye kwicara n'umwana ukumva se urashaka kuba iki mu buzima n'icyo ushaka n'iki nagufashamo ni umuziki urashaka kuba DJ urashaka kuba iki bakabafasha bajya bavuga ngo bano muri East Africa ngo dufite forehead tujya kandi wenda nk'umunze ndi kumwe n'abantu b'inshuti zanjye kandi bavuga ati bagatambwira ngo we ntabwo ari umunyekana bagasiba nanjye byanditse ugahanga kanjye cyangwa byanditse ariko navuga ko rimaze kumenyera ariko mbere nyine ntabona bikundaga ko ahantu hose ugiye naho nabwira umuntu ati ngende umunyekana yatabwira ati oya ukuntu uvuga wenda se ukuntu umeze ntabwo uri umunyekana cyangwa se ikintu nk'iki nibyo indi challenge se ni iki hari ijya nkumbura kuvuga ikinyarwanda cyane ugasanga wenda mpamagaye mugenzi wanjye kugira ngo wenda dutere sitori mu kinyarwanda cyangwa se ibintu nk'ibyo indi challenge se ubwo yaba ariye uko igihe ngenda kigenda wenda challenges nawe nazo mu wa mbere cyangwa se nkihagera ntabwo ariko ubu ngubu bimeze yes umuntu agenda amenyera ku rubyiruko please believe in yourself mwumve ko nta kintu mutashobora so far as you have nyine put your mind to it dream far aho ushaka kugera hose ntawe utabasha kugera yaba ari indege ushaka kubaka nako gukora cyangwa se kudesayininga icyo ushaka gukora cyose so far as uri urubyiruko uri umuntu uri young go for it nta bwoba kabisa kandi ntagire umuntu uzakomeza ko you're not too good to do something. So akenshi usanga abantu baba discouraged n'amagambo cyangwa se n'ababyeyi babo cyangwa se n'inshuti zabo ariko iyo uburyo wifitemo ikintu ufitemo passion y'ikintu ujya ugikora ashobora kujya kuri YouTube wenda naho undi wese yakudiscourage ariko ushobora kujya kuri YouTube ukavuga se kana gukora bino how did they do it how did they start babigenza gute akaba ari uhera wiga so nuvuga ngo nimba ukunda ikintu make sure ushyiramo effort nimba ukunda gushushanya ushobora kujya ufata amaclass kuri YouTube nimba ukunda kuririmba ukajya ubyitoza mbese ugakora ibintu bishobora gutuma talent yawe izamuka nawe undi iyo ari byose evan dream far as far as you can nk'umuntu uri gufata igihe cyihariye kandi mukuru ubona washaka umunyegana pause please don't ask me that question that's I mean it's normal right cyo kizaye kuri YouTube ntabwo mbizi okay twikomereje nta kibazo dukomeze bari kese bari ikindi ushaka kumbaza no I think mu izina cyo kumbaza yose ngiye byarashaka